Ngombwa. Vuga. Isosi. Isosi y'umwobwa isosi. Isosi y'ubunyobwa. Vuga isorori. Isorori yose. Uzi uko bizi. Vuga inkoko. Inkoko nziza. Inyoko se bazikoresha iki? Baziteke. Ndabakunda, bye. Ukore subscribe. Ndavuga. Let the die Bible. Kano ntabwo agifite. Ni marinete. Eh? Ni marinete. Uzi ko yambara? Ambara turebe. Ambara turebe. Ego. Kuri umusitari. Utuze ni uduki wambaye? Udukomo. Wadukuye he? Umutite yatumaye. Ngavuga ngo Yatujugunye mu nzu. Ngavuga ngo hi guys. Eh? Bivuga sha. Vuga ngo hi guys. Ntabwo uzi kubivuga? Ntabwo uzi kubivuga? Ngaho tugiye kuvuga kugira ngo twige. Ngiye kukwigisha, sibyo? Uzi kuvuga rimwe? Ndange. Oya, winsuzugura. Cya giceri sinakwiye ko ndi bukiguhe. Sindi buguhe igiceri. Sindi buguhe igiceri sheri. Ngavuga. Tugiye kubara rimwe, sibyo? Kabiri, gatatu. Ngambarira twumve ko bizinze kuguha amafaranga. Bara. Rimwe. Rimwe. Aha, komeza. Kabiri. Ehe. Gatatu. Aha. Karindwi. Ehe. Komeza. Vuga ngo one. One. Aha. Three. Mhm. Komeza. Three. Mhm. Komeza. Four. Mhm. Four. Mhm. Nibyo byonyine. Niba bawe hajya uzi kuvuga ubunyobwa? Vuga ubunyobwa twumve. Ni mwobwa. Eh? Mwobwa. Vuga isosi. Isosi y'umwobwa isosi. Isosi y'ubunyobwa. Vuga isorori. Isorori yose. Uzi uko bizi. Vuga inkoko. Inkoko nziza. Inyoko se bazikoresha iki? Baziteke. Iyo bamaze kuziteka se zijya he? Zijya mama mu nzu. Mu nzu? Hanyuma ukazikoresha iki? Zikirukanka hariya. Ukirukanka hariya? Nakagifata. Ukazikoresha iki? Nakakigarura hano. Ehe, ngambwira, harya wabonye ihene? Wabonye zikora iki? Zijya hano. Zijya hano. Nyereka uko ingurube ivuga. Ingurube ivuga gute? Urabizi? Yeee, uri umuhanga. Ngavuga, bwira abantu ukuntu witwa nde? None Mayiko. None Mayiko. Irindi. None Mayiko yegwa. Yose. Ari mama wawe na papa wawe ukunda nde? N'uyu. N'uyu nawe. Oya. N'uyu. Ari mama wawe na papa wawe ukunda nde? Uyu n'uyu n'uyu. Bose urabakunda? Urabeshya? Mwese ndabakunda mwese mwese. Twese twese. Ngabwira abantu ngo mukore subscribe. Mubikore. Mukore subscribe. Ngavuga ngo mukore subscribe. Singuhe igiceri. Ngavuga mukore subscribe. Mubikore subscribe. Hanyuma mukore na share. Mukore na share. Na like. Kandi munkunde. Kandi munkunde. Mukunde Nunu. Mukunde Norane. Mukunde Norane. Noneho ngaho babwire ngo hi guys. Hi guys. Mumeze neza? Babwire. Babwire ngo mumeze neza. Ndabizi. Bivuge nyine. Ndabizi. Vuga ngo mumeze neza. Ndabizi. Urabizi? Oya. Vuga ngo ndabizi te. Ntacyo bizi. None se bite? Ni meza. Ni? Ni meza. Kaka se wamushuhuje? Kubera iki? My daddy. Eh? My daddy. Ndakiguha, ngabanza ubwire abantu ngo bye, ndabakunda. Bye, ndabakunda, bye. Mukore subscribe, ngavuga. Let die Bible. Yego, mudukunde na mama. Utukunde na mama. Witwa nde? Mama yitwa nde? Teti? Teti. Eh, ngo bye. Bye. Turabakunda. Turabakunda. Eh.